Umugabo we nibwo yaje. Nibwo yaje. None arasanga wa Asanga wa munyagihugu kararira. Kararira, kararira, byagenze Ati, gute? Umwana Wa wundi aramwegera ati: "Umwana yapfuye." Ati: Wa mwana waje arasinziriye na nyina." Rero ni nyina usinziriye. Usinziriye. None nkuko twuvugana. Tuvugane gute ngo heze uno waje turabahindura? Ati: "Zino CCTV, ntitugire ikibazo, bino bitaro ubikuriye." Turaziranye. Isano. Wenda kwa mufano wenda ni nk'abanyabizi cyangwa abongera cyangwa se abaki, n'ubwoko bumwe nyine, bano n'amoko nyine. Ati: "Urampa amafaranga." Ese ndaguha ngaho mu mpeza? Ese urabona ngahe? Uwo mudamu w'umunyagihugu akaba ngo yaramaze imyaka 10 10 atabyara. Atabyara. Imana iramusekeje none arabyaye. arapfuye. Arapfuye. Bama bavugana na wa wundi aho ngaho kanya. Umugore yararize cyane cyane. Ariko uzi kubona umwana mu myaka 10 wamara agapfa? Agapfa ni ibintu. Ararize, wa mugabo mu mambure baradiririnze, ati: "We mpeza 50,000." Guheza. Umusinzi se kaza kwa ifaranga nyinshi. Timuzabona n'umusinzi akavuga ngo numpa 100 biramfasha. 50. Biramfasha, kimufashamo akakibura. Afasha ba bana, barabahinduranyije, wa mwana wapfuye bamushize ku kuboko k'umunyamurenge, wa mugore usinziriye. Urumva wenda ashobora kuba yarafite nk'ibinya cyangwa yarusha agasinzira wenda. Muri commentaire muzatubwira. Ibyo ngibyo ntibibaye, wa munyakenya bamuhaye. Yamuhaye cash 50,000, ndabona 410 gutyo. Then cash. Wa wundi w'inaha ngaha afashe umwana, ati: "Uko biri kose aka ngaka kazaka n'ubundi." Ari akanyakenya. Ari akanyagihugu, akanyagihugu. Kandi turuzi ko ujyana n'umwana w'uruhinja n'uwo mujana mu kibiri, akaja kubana n'inyamaswa nyine, zamufata zakajya kuzinywa, aza anazivugisha inyamaswa nyine. Baramumuhaye, barangije. Ndagusuhuje, nkwifurije igitondo ciza wewe bukeye ndetse nawe bugorobye, nkwifurije umugoroba mwiza bivanye n'aho uherereye, ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe. Turamukije Abanyamurenge bose ku isi ukuye mu Tugara, turamukije Abanyamasisi, turamukije Abanyarwanda ukuye mu bifobagane byabo, turamukije wowe wakoze subscribe kuri Ineza Live TV ndetse no kuri Scott TV Show aho muherereye hose, ngo Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Suhuza abantu bawe hanyuma dukwakwanye. Sigase wabasuhuje, reka tubasuhuze mwese aho muherereye mwese ku migabane yose y'isi, abari muri Amerika, Australia n'ahandi hatandukanye, muri Afurika ndetse no mu Rwanda, Tanzania, Uganda n'ahandi hatandukanye, no mu Burundi hose turabasuhuje abafana bacu, yego. Yego, reka nkubwire ngo wambaye neza. Wambaye umukara umeze nk'uwamazi ninde muvuye gushingura. Abanyamurenge bari mu bantu bazi kwambara, Abakongomani bose muri rusange bazi kwambara. Ariko nabonye ari akantu kamwe kariho kavuga ngo ikibazo ngo bazaba bagira ntibazamenye ngo iyihuzu ngo iraja mu kiriyo cyangwa ngo ukamusanga Niyo ko ku ninga. kiriyo bambaye amakoti y'imyeru kandi kiriya ari amakoti y'imikara. Ariko wambaye neza, Scott. Ntabivuze naba mfite ishari. Asandi cyane. Jewe wansanze mu rugo, sinza ntarama ikigoroba, iyo nasenze mu gitondo biba bihagije, ikigoroba nza ngira ubute. Vuguvugu. Kandi twese tuba dusohoka dutinze. Uri umuvuguvugu. Kayore ni ayahe? Moja ni amahoro. Ihaye ni umoja. Ziriya nce zanyu sinza nzimenya neza. Ni ukuntu izana ziza zingora. Oya, hano se hano ganta urabona kayore na umoja, sinza mpatandukanye, azahangora pe. Ah, ariko niho hantu horoshe kumenya, si ntihateka imwe n'inanga y'iwanyu. Noneho uzi ko uvuye nka Hano mu Kitengera. uducocoro twinshi cyane. Ariko mwebwe uzarabe kayore na umoja niko mufatanya. Ni nka hariya Ni nka ubwe n'amaguru ni hafi cyane. Natwe na Gidira tukagenda. Atandukanyije gusa na roundabout. Akaza hancanga, sinza mpasobanukirwa neza. Ariko ibyo ngibyo si byo byari bituzanye. Turamukije M23 amadubu aho muri hose, turabasuhuje kandi Imana ikomeze Ibagirire neza. Ibagirire neza, inabishimire ndetse niyunga riza rigaragaza abantu cyane ko baba basa Cyane. baba basa Ameze neza. neza. Barushe mu mitwe. Abantu bose ku cyumweru baba bameze neza. Baba basa neza, ariko mu Basa mutwe neza. barushe. Baba barushe. Baba barushe cane. Kandi uzarebe ninga niwo munsi uzuryamira cane. Kuvuga ngo mu gitondo uvuze ku wa mbere ugiye mu kazi, ubyuka ukabishaka. Ahubwo njyewe ninga kenshi mu ijoro sinza ndya, kubera ko iyo mvuye gutarama, iyo mvuye gusenga, tuza tuva twe dutinze, narya za saa 6, nkageza nka saa 11, nkama nandika nko mu ntebe kwishira ibindi abana bagiye. Ninga haba hari umuruho, haba umuruho mwinshi cyane, nuko. Kandi niwo munsi abantu baba bagombye kuruhuka, ariko niyo usanga harimo umuruho mwinshi. Wa munsi ugira off wowe uzi, niwo munsi uba urushe, niwo munsi uzi ukubera ewani mubi pe, kandi ukibaza utuzi urushira. Ariko ibyo ngibyo byose uzatuzanye twabuze ababo. Aho muherereye hose mwihangane, ndetse natwe abarwayi mwihangane. Abantu bari ruguru iwacu mwasalimu. Dufite tugakora ikiganiro mu Giswahili, kubera ko hari Abanyakenya, inshuti zanje, bazabambwira ngo tuza tugukurikira ariko ntituza twumva ibyo uza uvuga. Rero tugiye no kuza tuvangamo Igiswahili nyine umunsi Mdogo wanyu. Mdogo. Mdogo mdogo wanyu Scott. Ya nkuru rero tuyihere hehe? Inkuru ihari kana hano mu muhana. Tuyihere hehe? Turayihera mu nzu. Turayihera mu bitaro, turayihera mu rugo, turayihera he? Ndumva twihera nko mu rugo mpaka tugeze ku bitaro. Paka tugeze ku bitaro niho duhera. Inkuru yacu iteye gutya: turagenda twungurana cyangwa se duhana umwanya. Uyu muryango ni akantu kabaye nk'agasakuzaho bukeya, ariko wenda hari abatarakamenye. Ntakabari. Byashoboka hari abatarakamenye, ariko ni inkuru ibabaje. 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 Tuzi nza mvuga bino bintu: niba uri umukobwa utarashakwa, ukaba uri umuhungu utarashaka, uwo bakurangiye ukaba umuzi w'akageso k'ubusinzi, abagore baza bana, abagore baza bana. Hari abagore b'abasinzi. Ariko umugore w'umusinzi ntuwo, kandi uzi umubwirwa na babandi baza basanga nka kwa kundi kuvuga abarozi. Umuntu azaba ari umurozi akavuga ngo akabivuga ngo runaka azaroga. Kandi buriya Babisangiye. Babifatikanyije. Biba bigaragara ko nyine abamureze kandi biba bivuze ko ari nabo bakorana. None yabimenye gute? Nta murozi wamenye mu wundi murozi Yabimenye badakorana. gute? Uyu mupapa afite abana babiri, umudamu wiwe. Ni ukuri birababaje cyane kandi irambabaza pe. Birababaje. Birababaje, ariko hakaba ngo mu iwabo nyine, mu rugo rwabo, umugore yamubwiye azi ko umugabo azanywa azanywa itabi, inzoga. Ibibazo. Ariko ariko atazabyihanganira. Ni na byiza kubwira umuntu mugiye kubana uteye ejo utazava mu nzu wisize gikotori, arwaye unuka kabuze. Kabuze urayizi? Kabusi biega. Kabuze. Nuko biragenda, barabyara abo bana bane. Ku rubyaro rwa gatanu, bya bindi bisanzwe, bya bisitaza uhura nabyo mu gutwita, uhura nabyo mu rugo, ibyo ntabwo tubijamo cane ngo tubitindemo, ariko mureke tuba tuvuga ibintu biriho kugira ngo dufate nk'abanyetiku cyangwa ngo cyangwa nk'abanyeshari uburyo abantu bavuga. Cyangwa ngo twabuze icyo tuvuga. Hari nk'inkuru zibaho ikakubaza shock ibabaje, kuva nawe twiyanga ko ukababara. Nuko uyu mugabo iwe si umuforoderi. Ni ibintu Iwe umwuga akora. Ni umunywi uzwi, ni umunywi uzwi. Itabi ni ku mugaragaro, inzoga ni ku mugaragaro, iwe ntaco ahisha. Ni mu muhana wacu umwe tutavuze. Ibyo ngibyo biragenda bimare kuba, ikintu cambabaje, yageza kwita umugore kuri we. Urumva icyo kintu? Akamukubita atitaye ngo umugore ngo arakuri. Ngo inda ngo iragumamo cyangwa iravamo. Iravamo. Atabyitayeho. Ibyo ntibimureba. Njyewe gusa mpaza amarangamutima yanje. Umujinya wanje ushire. Gukubita umugore si byiza. Noneho gukubita umugore ukuriwe ni bibi kurushaho. Cyane. Haba harimo ibintu bibiri. Uzi ko hari nk'igihe yanda yovamo. Yovamo, ndetse n'ubuzima Bw'umwana. Bw'umwana byose. Ubuzima ari nyina bw'umwana wose. buba muri danger, na nyina muri danger. Cyane. Ibyo ngibyo ntabwo tubitindaho uko byagenze. Noneho wegereza mikoro gutya, ijwi ryawe ntirize kubura. Arangije umunsi wo kubyara. Aja mu bitaro. Aritegura nk'ibisanzwe, kwa kundi abamama baza bagenda bagafata ibikapu, bakuzamo imyenda y'abana ndetse n'amabase, bataza bajana amabase, mbese ibintu byose biriya bisabwa uzujana mu ibaga ugiye kubyara. Aritegura, barajana mu modokari, baja ku bitaro. Bamaze kugerayo, baratesitinga ko ibintu ari sawa. Inda iri imvutsi. Yari imvutsi. Basanga koko ngo biza bigera ngo muri mirongo, nimba ari muri mirongo Bazabanza ingahe? Muri 10 ngo bageze muri 7 gutya. Twese ugatura abagabo, ariko ubwo nyine abagabo nibo babizi, nibo babizi. babana byiza cyane. Tuba turi mu rungano. Ukamubwira ngo ni volt agezemo cyangwa se ni umuriro agezemo. Nuko noneho ibyo ngibyo biragenda, bimare kugenda, umunsi bajanye ku bitaro, urumva hari icyumba bagusigamo, barabanza bakagupima, bakavuga ngo uri urubyara cyangwa se tuzi ubona ko abantu Ariko bamwe baza baje ku baramubwira bitaro ati bakagaruka. Kora inuza, kora exercice, siporo, uzamuka n'amasikariye inshuro Ugaruke. zingahe. Ari ubyara azashika nka kabiri kera akaba arananiwe, kabiri. Nuko baramubwira ngo barabanje baramusuzuma, baramubwira ngo inda yawe Imana ishimwe. Abantu bose murabizi, ababyaye abakobwa, abagore, murabizi nyine gutandukanya umukobwa n'umugore, bose babaye abagore. None arangije, umugabo iwe abwira umugore ngo sawa, reka nguhamagare murumuna, mukuru wawe, mukuru we, murumuna we. Ni mukuru we. Yahamagaye mukuru we. Mukuru we. Ati reka mpamagare mukuru wawe aze gaba akugumyeho kubera ko bwije, akugumegaho nyine ubyarega wowe no mu cumbaga urakijamo. Abantu benshi ntabwo bakunda kuja muri kiriya cumba, wa kiba giteye nk'ubwoba. Ateye ubwoba cyane. Umugabo ahamagaye mukuru wiwe w'umudamu, araje. Wa mugabo we aragiye. Amare kugenda, arabyara, abyara neza umwana w'umuhungu. Mbese umva, babanje kumubwira ati haracyabura amasaha makeya, igihe gitoya, banza ukore siporo. Aragenda arayikora, ruhe arananirwa. Noneho ibise noneho biriyongera. Bimaze kwiyongera niko kunanirwa. Aragenda, bayicaye ku gitanda, abaganga ngo bagarutse, baraza bareba umuntu, bimeze sawa, nta kibazo, bashobora kubyara. Nubwo bamujyanye mu cyumba aho azabyarira. Arabyara. Arabyara. Nibwo mukuru we yahise avuga ngo reka nje gushigisha igikoma. Hari mu ijoro nka saa 5. Aja guteka igikoma, wa mugore asigaramo wenyine. Wenyine. Umugabo we Imubyaza. Umugabo we yagiye. Umugabo we yaragiye mu kanyanga kiwe nyine n'ibisanzwe. Arangije, wa mugore abyara umwana w'umuhungu. Iruhande rwiwe hari harimo uwino nyine Abanyagihugu, abinoga. Nyine mumenye ko ari abino. Twebwe ntituri abinoga, abino mu bumve. Umunyagihugu wari iruhande rwiwe akaba yabyaye umwana w'umukobwa. Ko turajana aho ngaho. Amare kubyara umwana w'umukobwa, ni byiza, abana ni umugisha. Nta gitsina kibaho Nta gitsina cy'umuvumo, nta kibaho. gitsina kibi Umwana kibaho. n'umwana. Umwana wese ni umugisha. Kandi kera bagaza bavuga ngo abana b'abakobwa ngo ntaco baza bamara mu muryango, ariko ubu nyine Ubu ngubu abana b'abakobwa nibo bafasha ingo za ba se. Ingo za ba se Ahubwo bose. abahungu benshi babaye ibirumbo, ariko abakobwa nibo babaye abagabo ubu nyine. Cyane. Arangije, wa munyagihugu aramutabara. Amare gupfa, umukobwa yabyaye wapfuye, wa mudamu urumvaga agatotsi karamutwaye, araryamye. Araryamye. Asinziriye. Umugabo we nibwo yaje. Yebwo yaje. None arazisanga wa Asa nkaho mu munyagihugu kararira. Kararira, kararira, byagenze gute? Umwana yagiye. Wa wundi aramwegera ati umwana yapfuye. Ati, Uwo mwana waje arasinziriye na nyina. Rero ni nyina usinziriye. Usinziriye. None ntabwo twubwana. Tuvugane gute ngo heza uno waje turabahindura? Ati zino CCTV, ntitugire ikibazo, bino bitaro ubikuriye Turaziranye. Sana. Wenda kwa mufana, wenda ni nk'abanyabiziga cyangwa abongera cyangwa se abaki mu bwoko bumwe nyine, bano n'amoko yino. Ati urampa amafaranga, ndetse ndaguha ngaho mumpeza, ndetse urabona ngahe? Uwo mudamu w'umunyagihugu akaba ngo yaramaze imyaka 10 10 atabyara. Atabyara. Imana iramusekeje none arabyaye. arapfuye. Arapfuye. Bama bavugana na wa wundi aho ngaho kanya. Umugore yararize cyane. Cyane. Ariko uzi kubona umwana mu myaka 10 wamara agapfa? Agapfa. Ararize. Wa mugabo mu mwambure baradiririnze, ati we mpeza 50,000. Guheza iwanjye. Ntusinzi se kaza nta faranga nyinshi. Timuzabona n'umusina akavuga ngo ni ku 100 biramfasha. 50. Biramfasha, ikibazo kimufasha mukakibura. Bafashe ba bana barabahinduranyije, wa mwana wapfuye bamushize ku kuboko k'umunyamurenge, wa mugore usinziriye. Urumva wenda ashobora kuba yarafite nk'ibinya cyangwa yarusha agasinzira. Wenda muri commentaire muzatubwira. Ibyo ngibyo ntibibaye, wa Munyakenya bamuhaye. Yamuhaye cash 50,000, yaranka 410 gutyo. Deni, cash. Wa wundi w'inahangaha afashe umwana, uko biri kose akangaka azaka n'ubundi. Ari Ari akanyagihugu. Akanyagihugu. Kandi turuzi ko ujyana umwana w'uruhinja niwo mujana mu kibiri, akasha kubana n'inyamaswa nyine, zamufata zakajya kuzimira, aza anazivugisha inyamaswa nyine. Baramumuhaye, barangije, deal irarangiye. Umudogiteri arababona. Amare kubabona, umugabo aravuga ati: "Mbese uriya mwana mbikoze mbishaka." Twabivuganye. Twabivuganyeho, ni ubusamarira y'uyu mubyeyi. Ndavuga ngo reka icyo nkora. Namufashe. Fasha nk'uko ibyo ngibyo birangije kuba, nibwo wa mubyeyi yaje kwiyumva, kujisikia, arabyuka. Kurya, reka mbabwire, umwana wawe Si uwo muyoberwa. Ayo, habe n'ibyo gute. Si uwo muyoberwa, ni wowe wavutse ufite Niyo ikinya, yavutse uri mu byogenda kinya. gute, amaraso yavuze yabiri. Ariko wa mubyeyi urumva yasinziriye, yabonye ko yabyaye agahungu. Agahungu. Nuko ibyo ngibyo birangije, umumama ati: "Dogiteri ari hehe? Abanasi bari hehe?" Baramuhamagaye, ati: "Ntabwo uyu mwana ari uwanjye." Kandi umwana umuhungu. Umwana wapfuye mwashize iruhande ni umukobwa, jewe nabyaye umuhungu. Ati: "Eh, gute?" Ati: "Oyaye." Birasakuje, umugabo araje ati: "Chérie, none se kurumva boguhindurira umwana ngo bigende gute?" Umugabo yamabijamo, arabicengera. Arabyorosha. Arabicengera, arabicengera. Nta kibazo gihari. Umugore yamasinya ngo: "Ni ukuri kw'Imana, umwana si Si uwanje." Uwanje. "Nabyaye umuhungu, kandi uyu mwana uko asa, umwana usa gutya, aya maraso ntabwo ari ayacu, ntabwo ari ayacu. Umwana wacu ni umuhungu, kandi si uyu nabyaye." Birasakuje, birasakuje, umugabo arabikavarinze, umugore yamasinya ati: "Uwo mwana mumuheze rero, ibitaro bije kumushingura. Ndatangwa nzaje gushinga umwana utari uwanje." Si uwanje. Si uwanje. Si uwanje 100%, n'ikimenyimenyi sinzoza namushinga kuko si uwanje. Nuko birasakuje, birasakuje, biragiye bigera iyo ngiyo. Ariko wa mugabo akaba ngo ari gukina dosiye, ngo yaraburaho amafaranga, arabikoze, yabaye uribabaje. Birababaje nubwo Kubivuga nubwo turi gutya. Kubivuga gutya, ariko ni inkuru ibabaje cyane, kubera ko kuvuga ngo ufashe initiative yo kuvuga ngo ugurishe umwana wari umukeneye, nubwo wari ufite n'abandi, ariko ngo ufashe gahunda kubera akanyanga, cyangwa kubera uri umumu, cyangwa kubera ko cyangwa kubera ibyo ukeneye ibyo ukeneye kugeraho, ngo ugurishe umwana wawe, ni ibintu bibabaje. Uwo mwana ejo uzica zawe, ejo yoba kwica akanakiza kugira ngo winjire aho ari. Iyo nkuru yacu isoje, ubwo ntegeye gushingura, umugabo yakinye dosiye. Aje hanze. Bene wabo bivoma. Ariko icyo twaje kuvugira inkuru si amazimwe, si bya bindi nyine byacu, byo kuvuga ngo hari inkuru ubona ikakubabaza, yamara kukubabaza ukibaza: "Ese uyu muntu iwe iyo aryamye azagira amahoro?" Bene data, hari umuntu uri kubaza inkuru zo kumva ngo bene data, tuvugishe ukuri, kubyara umwana wawe ukamugurisha, ukamugurisha, wowe uza uryama ukagira amahoro? Amakuru numvise ni uko ngo bitameze neza ahari. Umujyanama wa mbere cyangwa se umucamanza mu mutima, umutima uzi uko urya, ukaguma ukakwishyuza bya bindi wakoze, bya bindi wagize uku n'uku n'uku n'uku. Aza ahora yibuka wa muntu, ahora yibuka wa muntu buri gihe, buri gihe, kandi bigateza imvururu mu muryango. Umugore burya nubwo umugore yemeye agaheba, si uko wenda Kuriya ntiyahebye. Ntiyahebye. Ni muri ku Azi mutima. ukuri, azi ukuri. Nubwo yabonye umugabo yarabikavarinze, arabigira ikintu cyo birangira, ariko umugore azi ukuri ko yabyaye umwana w'umuhungu. N'ubundi ntiyizeye umugabo n'ubundi, nubwo yabikoze kuriya yaramwizeye. Ibaze uvuye kubyara. Umugabo yakoze utunyanga nk'utwo ngutwo abifitemo uruhare. Bene data, bavandimwe, tuba tuja mu ijuru. Tuvugishije ukuri, wogurisha umwana wawe Umwana 50,000. ukaryama ukagira amahoro? 50,000, rimwe, kabiri, gatatu, gatanu. Hari n'abantu bamwe uziterura ku ruhinja akamaja nko kurya amenyo: "Ndekera umwana." Cyane. "Ndekera umwana." Ariko wowe ufashe risque yo kuvuga ngo iyo basi namugurisha, basi namugurisha. Byibuze agahera kuri miliyoni. Byibuze tukaza tuvuga ngo nawe akaza avuga ngo ifaranga z'umwana ariko zamara, ariko Zamara. 50 mille. 50 mille urya kabiri ugashira. Kuko Imana siko nigeze gufata 50 bihawe n'umuntu, shaka icyo nabiguzemo ndakibura. Ikintu nibuka 50 yakoze, ni make cyane. Naguze 25 y'umuceri yonyine, nta yandi makuru nibuka za faranga zakoze. Mfashe 50 ngurishije umwana. Ibaze. Wowe uzi uryama ukagira amahoro, mwene da, aho uri? Yoyabona gute? Uzi ugira amahoro y'ahantu uri? Tiyo yabona. Tubwizanye ukuri. Tiyo yabona. Tukaba tuje kubabaza ngo iyo mukora ibintu nk'ibi ku rubyaro rwanyu, none afashe uwawe. Ibaze. Uwiwe amutanze kuri wholesale. Yatanze Kiranguza. Wumve umwana umuntu uramugurisha amafaranga angana gutya. Birababaje. Birababaje kuba ngo ufashe umwana wawe wibyariye, umugore wawe yatwite amezi 9, warangiza ngo ugiye kumugurisha. Ni ukuvuga ngo iyo nkuru yatubabaje, niyo mpamvu tuba twikora akana nawe. Ni agahinda Birababaje. dufite, ni ikiniga dufite, ni umubano dufite. Ni uko abagabo bataza barira, ariko twari kurira. Turuzi hamwe abantu babyaye bamwe ntibazi agaciro k'abana, ababuze abana nibo bazi. Nibo bazi agaciro k'abana. Uzi ko ni ukuri, hari igihe umwana aza kubura ikintu, undi agikeneye ukamwihorera, wa wundi utafite akavuga ngo iyaba ari uwanje numwimike, numwimike. Nuko isezerano twitahire. Reka tubashimire mwe mukomeje kubana natwe umunsi ku munsi. Mu by'ukuri iyi ni inkuru n'ubundi yari tujye tubasangiza, ni inkuru ibabaje kuvuga ngo umuhana wacu, umugabo ngo yifate agurishe umwana kubera udufaranga tudashitse, birababaje cyane. Rero reka tubashimire muri mukomeje kubana natwe umunsi ku munsi. Rero mukore subscribe kuri Scott TV Show ndetse kuri Meza Live TV, mugende muhakande kugira ngo n'ubundi bizaza bidushimisha. Iyo mukanze, mwahakanze, biza bidushimisha kandi bigatera courage yo kongera gukora. Murakoze cyane, ibihe byiza. Reka tubabwire ngo amahoro mu mutima n'amafaranga migufi. Nyamara tunakagaruka. Ciao ciao, bye bye.